Yes, nkuko mubizi rero ni wa muhungu wanyu mukunda cyane Bahati Official kuri KS TV. Amahoro y'Imana bane namwe, nizere ko mumeze neza. Sasa rero nabazanye iki? Muri imbere yanyu kuri kamera murahabona iki? Murahabona umusore mwiza cyane ubona kari seri. Okay, reka abanza bibwire, nta kibazo bakibwira abadukurikirana kuri KS TV. Murakoze abakunzi ba KS TV, uko musanzwe mubizi, uko musanzwe murimo mumubona ahantu hose, kanyita Gasimero gusa. Ya ariko Gasimero, uburyo waje muri studio ngewe byanunguye cyane, ariko ngiye kukubaza ikibazo kandi mubere ko ngiye kukikora. Ubundi umusirikare cyangwa umusivili? Urango rero hari ibintu bya bidukikije mu maraso. Urango twebwe ntabwo turi abasivili kabisa. Uzajya cyane ukagibaza ushobora kunyibaza ugasanga ibintu nyine bije kurangira nabi, akora ntabwo ari ngombwa gukomeza ikiganiro cyacu. Ya murabyumva rero bakunzi ba KS TV, umuntu wese muzaza muhora mujye mumwitondera, azajya ngo ni mugenzi wawe. Ja okay, twagiye kucyatuzanye rero. Aha, mfite ikibazo ushaka kukubaza. Are you ready? Yes, I'm ready. Okay, ngiye kukubaza iki kibazo rwose kenshi umuntu anyibaza, kandi sinanjye jyenyine, hari n'abandi ndetse bakibaza, sibyo? Ngiye kukikubaza, wenda dushobora gukora n'ubusesenguzi bwacyo tukareba. Ari mama wawe na sheri wawe ukunda cyane? Ndabizi urabakunda, ariko ukunda cyane kurusha undi n'indi. Urakoze kumbaza ikibazo nk'icyo, ariko njye ndatekereza ibyo ngibyo si ikibazo cyo kubaza umuntu kabisa, kubera ko nawe ashobora kuba uzi igisubizo. Ja ukundana, ntabwo nibaza ukuntu wajya gukunda umuntu wabonye ukuze, nawe akakubona ukuze kurusha mama wawe ukubyara ukiri umwana. Sinzi ahubwo wowe ukuntu ubyumva, wenda wowe impamvu ukimbarije ushobora kuba ufiteho confusion ukaba ukunda na sheri wawe, ahubwo wowe wambwira. Ja akenshi njye iki kibazo sirimwe kandi si kabiri abantu bakibaza. Muri make ukunda mama wawe, none se ukunda mama wawe kuki umusiga ukajya gushaka umugore? Iki ni ikibazo cyoroshye cyane kugigusubiza, njye ndumva atari na ngombwa kukigusubiza, ariko sinzi impamvu uri kugereranya ibintu kabisa. Ibi ntabwo ari ibintu byo kugereranya. Mbere yuko musubiza nabanza mubaza akabazo kamwe. Yego. Ni ukuvuga ngo wowe utekereza ni sheri wawe na mama wawe ni n'ugukunda? Umuntu mbona nkunda cyane ni sheri wanjye, kuko impamvu mubwira ko sheri wanjye ankunda, sheri wanjye twarakundanye pe, twahuye dukuze turakunda, tumaze gukundana aremera asiga iwabo, asiga se na nyina, arasanga njyewe ubwanjye. Ubwo urumva ari mama na sheri wanjye unkunda cyane ari inda. Kuvuga ngo rero ibyo ni ibintu wowe ndi kumva ibintu bitagukomeje kuba debate, kubera ko njye ndi kuguha ingingo wowe ubwo kugira ngo usubize ingingo ni nkaho uri kunsubiza ibintu, ni nkaho uri gusubiramo ibyo nakubwiye. Ibintu wowe uri kugira ni ibintu byoroshye. Sheri wawe yataye iwabo araza gusanga. Yataye iwabo kubw'urukundo nkunda none. Niyo mpamvu mubwiye ati sheri wanjye arankunda cyane kurusha mama wawe. Rero na mama wawe nawe yataye iwabo asanga papa wawe, byose ari urukundo agufitiye utaranavuka, na nyuma yaho aragutwita amezi 9 yose agutwaye urimo imbere. Icyo bita twin one, yari babiri ariko bari mu muntu umwe, wowe wabaye amezi 9 mu nda ya mama wawe. Hanyuma turakeka ko nyuma y'ibyo ngibyo basi hari n'ukwezi kumwe uzaba muri sheri wawe. Sorry, hari ikintu uvuze ati mama wawe kuki ngo yagize iki, yataye iwabo akajya gushaka nyumva. Nicyo cya kibazo ndi kwibaza, kuki sheri wundi urumva ari ukundwa kurusha umubyeyi, urumva hatakirimo amagererano se? Okay, yewe ikintu nshaka kumvisha, nshaka kugikosora kuri iyo mvugo, ndetse n'abandi bantu bibaza icyo kibazo nabo bakosora cyane, kuko si cyo jyenyine. Wowe ni kubyumva. Yego. Wowe ni bikwemeza nabo barababyemera. Yego. None se kamubase. Mbaza kugira ngo ubeho. Mama wawe afiteho uruhare kangahe kwijana? Hano kwisi wenda
reka tufate kuko sinavuga 100%, kuko 100% ni Imana yo yabashije kugira ngo itere imbuto muri we, urumva. Nanone navuga ko na 90, urumva, ku ijana ari mama nanone wabikoze, kuko yemeye kumwita afata y'amezi 9 arayihanganira, ndavuka arandera. Akimara kundera ariho hahandi yirura ati kuki twabyawe n'umubyeyi mama atubyara dukunze, twarangiza twebwe tugafata tugata umubyeyi tukajya gusanga abasheri bacu. Ni ukubera iki tumusiga? Kandi urukundo rwa mbere ni umubyeyi, yaragukunze akwereka urukundo, yaragutwise, arakubyara, arakurera. Ni kuki twebwe noneho ariho hantu hambere urujijo dusiga bababyeyi tugasanga babasheri bacu? Nanone ugasanga babasheri bacu muri babakobwa nabo bataye wabo baje bagusanga. Ni ukubera aho hantu kenshi no hatubera urujijo.